bo kirema twara kubonye nabyo tubyubahe urafata kirema kandi ya pera ari cyo indezo wose urafata wo kirema mugira wa pera kandi ari reka dufaturuje reka dufaturuje ya pera muri munsi reka pera iri cyura abo bana wa de winazi kazunga vuze kapiteni wa inte winari nu wa de winazi Je ne connais même pas. None so mwana no APR. Ni ko APR. APR ibonye umuntu afite imyaka 16 17 wabuzanye bari yabamwambitse 14. Umwana ari mu gatatu secondaire. Kweretsa ni seteje wowe. Naramukweretse. Uzi kwa ni seti we mushaka kuba mungana. Su wa kidega se ntibamwise ngo ni produit yabo. Wahezi. Ani seti yaje kuje jo bundi. Ani seti yaje kuje. Giringiro rage ni bavuze ngo ni produit yabo. Ntiyavuye hari kwa Birungi. Kwa Birungi. Nese ntibavuze ngo ni produit y'umunari. No wa Birungi fizi. None se Birungi ni ishuwe Foste. Urumva. Ukazunga rimara kuvuga. Ibyo sinyo ngwira ngo. Wesa n'umwana afite 10. Uyu munsi ngo kugira ngo tumenye ngo wamwe. Kugira ngo rubona yemerwe. Umva. Kugira ngo ahubwo hambere yara ntinyutse sinzi namunye nyoreza message. Inde. Rubona. Sinzi ibyo twavuze hano igihe tuvuga ngo mbabane swa mbabane Mbabane swa rozari mbaba eh mbabane ngo ndinde wayikuye ngo na Didier muramwe kana batoza niwe ntini abwo ariwe anyoreza message anyataka navuye mu kiganiro ndabose urubona antinyutsa tubundi yarakwatatse cyane kuko navuze gusa ngo urubona si wowe wayitoje ni nk'ibyo byose biba byizanye nka rubona uyu munsi abarwa mu kiciro kiki ni umutoza kiciro anta niwe mbaza urubona umushyira mu kiciro Rubona nabanza shaka marisanse cyambere ibyo simbyemera kuko camarade afite se ntiyemeye gutoza igicucu cyambere ariko tuzi ko ari umutoza w'umuhanga kirasa afite se tuzi ko ari umutoza w'umuhanga sinzi nabandi hari n'uwasanga afite de ariko mu byo yaplika ukabona ko ari umutoza w'umuhanga Rubona umushyira mu kiciro uyu munsi yitwa ko ari umutoza wa peri Rubona amushyira mu kiciro sezo zibaye ebyiri abo bana Bada hari ngo numutozo wabana wa pere. Kazuru bona twamukira mu kiciro cy'abakinnyi batoya. Kucyo Fosse yarakomojeho. Nuza kureburaza gusanga aramutse abonye amahugurwa hagije. Ashaka kuba yakwibera mu bana akabazamura abana. Sibyo Fosse na wenda reka tubane tumukosore ntabwo urukika ibintu bivuza ari ku kohereza ubutumwa. Ntacyo woherezamo. Ariko nanone Kazungu nitumwaka amanota yose jana ku ijana. Aha nta muntu yabakuyeho na barudifu na batoza ariko natoza abana nyine na ba Didier Bizimana ariko hari byibanze babura anta hari byibanze cyo genda kubwiye mbere ya byose abo bana ni bo bazana ni kipe mutavuganye ikipe ikisanga mu manza ibyo si we washinja ni rutoza abana toranya abana bato nabishinja pe none se ubu nta bakinya pe zana no mu bakuru nabwo ikajya mu manza azwe byo aperi hora mu manza no mu bakuru abo ba KDC baza gute aperi birangira nyuma yagiye mu manza navuga ko ni strictire niko ikipite iyo kizana bakinyi muryo budasobanura simbigereke kuri rubona none se ubona ba KDC niwe wabaza aperi ijya kuburana imanza aperi horamo z'abakinyi oya ba KDC KDC no wakinyi ubu breze jo bundi ko aperi yasaganisha kwinjira mu manza ni rubona wamuzanye tujye turi imanza aperi ukwiteye ni tugatinya icyo kintu hari uburyo ushobora gufata umukinyi kuri pa wifite amafaranga ikavuga iti tuzabishyura wenda nyuma tuzabirangiza ku buryo bworoshye n'umubana aperi kuva mu kubana kugeza ku mukuru kuva kuri bamigi bayiranza aperi yaraburanaga kugeza n'uyu munsi oya ntabwo yaburanaga yaraguze yaguze amasezerano yabo yaguze amasezerano ibyo bamigi bimbaze migi na iranzi baje kiyo yahawe miliyoni 12 iranzi namaka yatangiye gukina namaka zibaje oya nazo aperi yishyuye miliyoni 8 ngira niba ntibeshye yaguze amasezerano ye narwo narwo aperi arishye aperi je abantu bamaye amateka kuva kuri Sibo Abdul yaguzwe mu 500 kugeza uyu munsi habaga harimo impaka n'abakinnyi bacya aperi impaka zabaga zirimo ndabyibuka Sibo Abdul atera ku furano ku mawe umborenga se ejo bundi umborenga se degore wa mutanze uzi ko umborenga soka bwa mbere asokiye ku byangombwa bya FPR kandi ari muri Kiyovu ari degore wabimuhaye Akiri umukinnyi wa Kiyovu. Akiri umukinnyi wa Kiyovu se n'ibyabaye. Ibyo Foster arimo aravuga nibyo. Nta sezon imwe Kazungu ishobora kurangira APR idakoze kurushaje n'indi kipe hano mu Rwanda ku mukinnyi muto ntibibaho. Iki kintu ahubwo kizakosora. Kuri ikibazo gikomeye ahubwo. None kipe nka APR. Abdul ndabyinjiyemo. Ndabyibuka. Yenda byibuka. Wamutwariye niba ari kuri hotel Kiyovu. Abayovu barakaye. Ko byari imirwano. Aperi irabazinzikirana kuzabaha amafaranga njye numvise ko ngo bamuguze mu 600 we ngo ntiyanabishakaga bamushyize mu modoka y'umukara ayo ni amateka azwe
urumva ikintu cyane cyane ape ne za kiste ngo mucisha hanze uvuga iranzi iranzi yavuye muri cyo vubarira yize kaminuza yerika yerika uwize kiste ni yaranze apere muri tsaranga pe bizagwira bizagwira Leandre buryo apere yamushatse aranga aravuga ati cyovu imwe bitamemba bikumana imwe bitamemba nzayigumamo yayi sazim ako Foster ko mu kazungu icyo ngicyo Foster ako kazungu urumva akantu kazakosoka ibyo uvuga n'ibyo nanduru cyo nibyo bicari bagitekereza kiburi ikipe y'intangarugero ikipe ifite ubushobozi bwa gura umukinyi wari wese urumva kona ko nakabazo kiburi sezo kuba kiburi sezo agomba kuba guko buryo n'uri umutazo urusaku muriki buryo bibaye byiza kwa pe n'ikipe gisirika rugiboka ibyo reka dufate nka muri cyo ntawe ingabo batawumborenga yajemo impaka cyane fata Juma yajemo impaka zajemo binaba ngombwa ko Kiyovu Sport igira amafaranga yishyurwa fata Kedi yagiye gutyo byabaye kese iremereye cyane hari amafaranga Kiyovu Sport yahawe bonyine se karera se nejo ubundi wo ugira ngo karera se nejo n'ibyari bala nabwo ntibyabaye bala biragoye ku APR imara umwaka ariko dorakantu gakomeye ahubwo oya dorakantu gakomeye abayobozi bakeneye kwicaraho bakareba niyo buri kipe y'ingabo kandi ngabo zitajyana n'ibintu by'akajagari nk'ibyo bidasobanutse umukinnyi w'ubutezi impakazi mwihorere niba nta mafaranga ufite niba Breza ubwo ni miliyoni 50 niba utazitanga byihorere n'uzongera no kuvuga kuri icyo kintu cya Breza icyo ndakemera uvuga ngo uteye umugongo Breza sikamara ufite abakinnyi bawe niba uyu wituma abantu ngo bajye guca inyuma ngo bajye kumwandikira arateza rwaserera Kedi ni umukinnyi ngenderwaho wapeni reka ni ujye muri zo rwaserera mu bakinnyi utanakeneye batari ngombwa batari bakenewe urumva wajya muri zo mpaka wenda ku mukinnyi nkaraga ufite impano idasanzwe wenda nabwo kandi nawaza aza ntiyari umukinnyi ngenderwaho wa mbere muri APR ihagaze ndakareka ajya no kuzamurwa avuye muri academy ariko niyo ari cyo kintu muvuga tutibuka cyangwa ntitukiteho ukavuga uti nta sezo yapfa kurangira hatabaye impaka y'umukinnyi wa APR yaguze urumva nabyo Aperi kandi ibyo akabarika uzizo makano z'akabarika yo byaza Kiyovu reka ubutumwa mugerero umuntu bita president Kiyovu Sport Juvenal Mvukihe bajya bavuga ngo ni inshuti yange ariko nta nubwo mperuka kuvugana nawe Kiyovu Sport ye kuba academy ka APR niba mushaka kuba ikipe ya competition Kiyovu Sport mureke kuba uburimiro bwa APR ngo igize batware umukinyi buri sezo wishatse byanyura mu nzira nziza byanyura ku ruhande ibi bintu birarambiranye muri Kiyovu Sport Emedi n'abandi bafana Juvenal iki kintu taragikuraho Jean Fidèle ntacyarakora Jean Fidèle hari anamuhaye amanota Juvenal iki kintu niba muri Kiyovu Sport kitaravamo cyo kuba kadi cyubaye cyo Rayon Sport yakiyahaye yahano nanye zabacisha yahaye cyubaye Rayon Sport Jean Fidèle arwa ari ya president Rayon nanye narafivuye ariko apere maze kugura abakinyeshi muri Kiyovu mugani ubu kandi post urutonde rwose avuza ariho ruvuye ba migabo bande bose inyenyeri yose ari sezo watwibukije ngo Kiyovu yatsinze APR niba ku mukino wa nyuma wa shampiyona bitatu tatu kimwe iya peri ngo yakuyemo abakinyi batatu nyuma yasezo bagaseruka nabandi ariko ngo natwe mu buryo butemewe nabwo naba okero honi bazeri ni okero eh bazeri batatu nyuma yosezo kuko defense yo very komeye yari utare eh aperi ngo yaravuze ati abi bikinyi ni byahe match kirangira ngo babashyize mu modoka Kiyovu iraburana niba bahita bayifara icyo gihe Kiyovu yari rimo amashyamba Kiyovu imeze Kiyovu yari ifite nka komite byiri muri yo yabaye nka academy makuru numvise iki kintu rwose nange Juvenal rwose yaravuze ati Breze ibyo akora byose ibyo kazunga vuye yaramwete ishyira ku niba uri ikipe ikomeye uko Bayern ijya muri Dortmund itanga yuzu inyura mu muryango iki Bayern Munich igura muri mukeba zitararangira Dortmund nayo ikavuga iti nubundi iturusha imbaraga ntabwo tuzabura byose shyira ifaranga ku meza nuko baguze Mario Götze ubwatsi miliyoni ijana zingahe z'amayero buriya Mario Götze yaguzwe menshi nubwo yaflopinze muri Bayern aba Mate Hamers nawe yaguzwe menshi biramunanira ariko umukino wa Dortmund yewe na Lewandowski nawe ni ubwatsi uzi mutarambirwa Jabir ava muri Kiyovu nabwo byabaye ibibazo yarashoje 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 yariko nabwo byarasakuje bibiri karindwi yarashoje bibiri karindwi konumva Jabos yazanye na Haruna Pere itangiza politiki y'abakinnyi b'abanyarwanda abayevu mu nyibutse Jabos ni byabaye ibibazo nige wakoze liste yabo bakinnyi ya Pere rikeneye umwe ku wundi kandi nakoraga liste y'ushoje ntabwo rero kwibeshya ugifite amasezerano abarukundo Jemf n'abarukundo bariya bose umwanya ku mwanya guhera mu izamu batatu kuri kabiri babiri gutyo nabase rugaba nigiye ko ziyuriste yaratsuje
Ndabona na hano hari abatwunganye ngo Jaberi yari yarashoje. Jaberi yarashoje mutarambirwa. Ndabibutse undi muntu wateje ibibazo. Shakaja yaje muri apena washoje n'umuntu mwe wacu. Azungu mwibutse undi muntu wateje ibibazo bikomeye cyane. Mani shimwe Emmanuel Mangwende. Asinye Rayon Sport nijoro mu gitondo kamarade aramutwaye. Rayon nta amafaranga amuhaye. Inde ariko yari yasinye byabaye ibibazo byabaye ibibazo yanyanye ariko Rayon Sport asubiza amafaranga akazi. We'll be right back.